kubera iki abana b'abakobwa bicuruza cyangwa se abo twita indaya, ariko bahinduriwe amazina ntibakiri indaya, twebwe tubacira imanza? Turi bantu ki? Ese wabanje ukamenya impamvu umwana w'umukobwa yagiye kwigurisha? Kuko biragoye ko umwana yabyuka mu gitondo w'umukobwa ngo ajye ku muhanda gutega abagabo. Muvuga benshi mamuvuga babivamo, ariko nimutanga icyatuma babivamo. Buriya uri gucira imanza uriya mukobwa, nawe utaneye n'icyabimuteye. Ahubwo wagakwiriye kubanza ukamenya ngo impamvu ari hariya ni iyihe, kubera icyo ubundi ajyayo. Wamara kumenya impamvu ajyayo, ugakemura icyo kibazo afite gituma ajya hari ahantu. Icyo ni kimwe. Abagabo mujye kugura bari abakobwa, mwabiretse. Kuko nge ndabona muramutse mubiretse, bari abana b'abakobwa ntago bajya hariya, kubera ko ntago babona babagura. Ariko se nanone nkibaza, wowe niba uri umukobwa ukabona byakuyobeye ubuzima bwanze, nibyo koko intambwe cyangwa se umwanzuro wa nyuma mu buzima usigaye kugira ngo ubeho ni ukujya hariya ku muhanda gutega ukicuruza, ugacuruza umubiri wawe? Ariko mwibaza ko tutazi ibibazo muhuriramo nabyo. Ngende umwe mu bantu batinyuka nkagenda, cyangwa se abonzi ko bakora ibyo bintu nkabaganiriza. N'abantu nkatwe iyo muganiriye arakubwira, urumva, bitewe n'uko umwinjiriye. Ariko bariya bakobwa bahura n'ibibazo bikomeye cyane. Mwari muzi ko bari abakobwa, hari igihe umugabo bahura akamukorera ibyo byose amukorera ariko ntamwishyure. Mwari muzi ko hari n'abakubitwa, bakubitwa n'abo bagabo bamaze kubasambanya. Bamara kubasambanya, aho kubishyura bakabakubita. Mwe muzi ko ibyo bintu bahura nabyo, banduriramo indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina, batwara inda zitateguwe, hakavukamo abana. Ako namwe mwibaze, nk'umwana uvutse cyangwa se akavuka ariko ise yarahuye na nyina muri ubwo buryo. Ikindi, wari uzi ko uri mwana mbere y'uko nyina mubyara aba yarahuye n'abandi bagabo benshi batandukanye? Murumva imikoshi uwo mwana avukana? Noneho hari abo njya mbona bajya no gutega batwite inda ari mvutsi, kugira ngo, ariko ahantu batuye kuba ari abantu baba batuye ahantu mu midugudu, mu tugari, mu mirenge, ni gute umuntu atwita? Abajyanama b'ubuzima bahari ntibamufashe akarinda ajya gutega kugira ngo abone amafaranga yo kugira ngo yishyure inzu abamo, ndetse kugira ngo abone amafaranga yo kugira ngo abone ibyo arya? Byonyine kuba yagize ubutwari bwo kuba adakuramo iyo nda akayitwita, hagakwiriye kugira abantu bamufasha. Umuntu murabizi ko ari indaya, murabizi ko yicuruza, murabizi ko ajya gutega, ariko yanatwara inda ntihagire n'umuntu umufasha, agatereranwa agakomeza kujya gutega atwite? Niba muhakaniye ibintu mvuga, nimwikorere ubushakashatsi, muzengurukaho muzi baba batega, murebe ko tumutahasanga abakobwa cyangwa se abadamu baje gutega batwite. Habe ku zuba, habe mu mvura, muzahababona. Mwaretse tukongera tukagira ubumuntu. Niba umuntu udandaza amagara ye cyangwa se wicuruza, mumbabarire kuvuga gukoresha iryo jambo, mubizi ko yicuruza, mubizi ko acuruza umubiri we, mubizi ko ajya gutega,
ariko yatwarinda abajyanama b'ubuzima niba mutamukoreye ubuvugizi kuhera ku mudugudu ku kagari mu isibo hose mukamanuka mukagera no ku murenge ngo umuntu abone ubufasha areke kujya ajya gutega atwite. Murumva uwo mwana uzavuka ari umwana nyabaki ke rero rimwe na rimwe hari ibintu mvuga wenda abantu bakabikerensa gusa ndashimira abantu mureba mureba ibiganiro byanjye cyangwa se mureba content zanjye nimwe banjye niba mukirebye muri abantu 200 ni mwebwe yamukirebye muri abantu 50 ni mwebwe banjye kandi ndabashimira ariko se namwe mbisabira kandi mwagiye mukora share y'ibi bintu nkora kuma muziranye n'abantu benshi mukabisharinga abantu bakabibona abantu bakagarura ubumuntu kweri abajyanama b'ubuzima ahari hose mu Rwanda niba hari umukobwa muzi ko atega mukaba nta kintu mwamufashije kugira ngo ibyo bintu abivemo agatwara inda mugakomeza mukamureba agakomeza ajya gutega atwite Imana izababaza ibyo bintu ntagomba beshya Imana izababaza ibyo bintu amasaha yanjye arageze reka nikororokere mba nihitira nta kindi kintu narenzaho Imana ibahe umugisha.